ubwo nyamunsi isesetse kamena isanga amasekuru, inkomi zareka ishumitswe, inshuri zongerera mukwe, inyoni zongere zivuge, nyiramusambi naga ijosi, idembe ryacu ryogere. Inkuru yenze ko bimpamo izaducengera mu matwi, ko Rubuyera afashwe ingoto, nta masunza cyogushwe, nta no kwiraburana mba, nta no kwera mu rugumo, ko n'uruhimbi rugarutse, ko nizikwiye ubuzikamwa mu ruho nuko tugezemo rwo mu macyacya ya Nyabihe. Uzaba umunsi uzira ikibi, inyana zikina maraka, bushya abahigi mu rukomo, ubwo isahaha y'umuriri izaba ishegeye umurishyo uwo kwigimbanya guhera, umwe watwangiye isohoka tugaca ingando ku murere, ngeje atarenga turavyivu kandi ntacyo tumugize. Uzaba umunsi uzira umuze, ubwo tuzaba tubonanye, tugasibura ry'amayira amwe yahuzaga iz'imfura zo mu mpande ngirabune, maze iryo komera ishyidikwe ntirigacike ubu n'ibihe, ko duhonotse nyakunyagwa. Inda yazinzwe zonka ubwo ubwegamishijwe bugere, amashyo yemwe n'amagana azaba indahiro nyakuguma, aya macyacya ndayabona, iyo n'amakenga duhigitse, u Rwanda rwacu rudahonnye. Aya matage n'amahina azatubera ikibariro cy'abatonone tutabona, bazakibwira abo baruta ko twahonotse duhodotse, ariko iyacu ikabimenya tukarutsinda nta mpaka. Ku muti hanze umukoroza, bene inganzo bigavye ngo basigure ibyahise, babitubikira hagerwa, bizaba indenga idahinyuka yo kutubwira ayo majune bene u Rwanda bakize. Burya uwo munsi ndawurora, uzaba intere zirihera, igihe abenge bataramye badusigurira iby'ishyano tuzaba twahigitse ngome. Bazatubwira inkuru mpamo ko Rubuyera yaseseye, akaducengera ibihaha, akadutera gutitira, boshya abarwayi iyo ngugunyi cyangwa berejwe n'isari. Umunsi nk'uwo ndawurora, tumwenya mwenya nta shiti, dutambuka duhamije, tugamije kwisana umukokwe wo dukubukanye iyo kure. Ndabona izuba riseruka, umugwi waryo inogeye twe.